kandi ibyorezo ni byinshi. Iki ngiki cyo cyadutse rero cyo kirimo kiraca imbatura, kirimo kirabata, kirimo kirakeba, ariko ubukana Imana yarabugabanyije. Ayiwe data, ntuhabwe icyubahiro rata, ntuhabwe icyubahiro kuko wabugabanyije. Ntuhabwe icyubahiro. Kandi nimwumve ngo abantu benshi bizabagera mu matwi ko byaje, ariko ntago bizabageraho. Ayiwe Kristo nushimwe, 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 nushimwe. Muri bitatu by'ingenzi kandi bikomeye. Mu bihe bishize nibwo nagiye kubona, mbona hari ibindi bintu bigiye kwaduka, ariko bimwe birasanzwe, ariko nubwo ibintu bishobora kuza tukabivuga wowe ukumva ari nk'ibisanzwe, cyangwa se we wabyumva, ushobora kubyumva ukumva hari abantu baba babifata nk'ibisanzwe, ariko hari igihe biba byongerewe imbaraga. Sinzi niba iki kintu nagisobanura mukacyumva. Hari ukuntu yenda tuvuge, hari ukuntu bajya bavuga ngo hakeye senga kuko ni we wari usigaye, none birikubye. Ubwo byikubye ari we bishaka. We mugabo senga kuko byikubye bishaka wowe, ntago byikubye bishaka abo byatwaye. Abo byatwaye byarabajyanye, ahubwo byikubye kugira ngo nawe wari warabinaniye. Birimo birumvikana, ndimo ndabyumva ko biri kumvikana. Ubwo byikubye kuko we wari warabinaniye, kuko we wari waragerageje, kuko we wari warasenze, kuko we wari warashyizemo imbaraga. Ubwo byikubye ni wowe byikubye bigira ngo bitware. Amatwi, kingura umutima uzabirebesha amaso, kingura umutima Imana izakurinde, kingura umutima, kingura umutima, kingura umutima, kingura umutima, kingura umutima, kingura umutima Imana izakurinde ibyorezo bije. Kingura umutima Imana izakurinde icyorezo, kingura umutima. Mu yandi magambo, iyo yinjiye mu rugo rurimo umugore, yari asize umugore mu rugo, ubwo usigaye ubwo abatakaye. Ubwo aho yinjiye ibyo yatangaga iwe abitanga aho yinjiye. Iki kintu ndagira ngo mucyumve. Kandi nawe mugabo udafite mugabo ufite umugore, uramenye. Nawe mugore ufite umugabo, nawe mugore udafite umugabo, aba bantu bombi biri kubabera icyaha. Ntago ndi kubabwira ngo imodoka ziraje, ngo imodoka se niza umugabo akaguta bizakumarira iki? Kandi abakundwa n'Imana nibo bamenywa nayo. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Rero ndagira ngo nkubwire ngo iki nacyo kiri mu bindi byorezo bije, kubera ko igihe cyanjyanye ibyorezo byo ibintu byaje biri kwaduka, byo biri kuza, iby'umwuka ari kugenda mbwira ni byinshi. Reka kuri ubu ngubu tube tuvuze kuri iki ngiki. Ni ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeye. Iyo tubireba tuba tubona ari ibintu bikomeye. Nabonaga induru ziri kuvuga, nabonaga ku misozi induru ziri kuvuga, nabonaga abantu bari gukomera, nabonaga abantu bihebye, nabonaga igikuba, nabonaga bikomeye. Ahari shobora kuba ndi kubivuga gutyo ukabona ndi kubivuga umva ngo harimo abazabyumva bakabyumvisha amatwi, bakabitegereza ntibabibone, kuko Imana hari ibyo ikoze, hari icyo Imana ikinzeho. Yesu we, ubwami bwawe ntibwamamare. Kingura umutima nawe kingura. Numvaga mu mutima, numva ngo hari abantu benshi bazabyumva, bumve ngo cyaje. Yesu we, urakoze rata. Bantu bo hanze, tujya tukavuga n'ababandi ngo bavuye mu Rwanda bakajya mu bihugu by'abazungu bitwa ngo ba diaspora. Ngiye bimwe na bimwe simba nanabizi, ariko niba uri n'uwo mu diaspora, wijya gutwara abagabo b'abandi muri iyo ngiyo wagiye, wijya gutwara abagore b'abandi muri iyo ngiyo wagiye. Oya, genda. Niba waravuye mu Rwanda ntawe iguhaye, niba waragezeyo se cyangwa ntiguhe uwaho wawe, funga nyine umere nk'abandi, umese kamwe, kandi mureke no gutingana ni nayo yayo. Kuyirya mwaratangiye mwanga abo muvukana, mwaratangiye mwangana n'imiryango, mwaratangiye mwangana n'abaturanyi, mwaratangiye
mutangira gutongana, mutangira gupfa imbibi, bamwe batangira kurogana. kubera iki? Kubera ko ibyo ngibyo narabibabwiye kuko biraza. Rero kuko nabonye mbibabwira bikaza, reka mbabwire n'iby'ubwami bw'Imana, hanyuma nimubyinjiramo nabyo bikabanezeza, ubwami bw'Imana bugatura muri mwebwe, insengero z'umwuka insengero z'umwuka wera, hanyuma zikababamo, mukagenda mwumva munezerewe, muzagira amahoro menshi. Mu mwuka mba ndi kubyumva, kandi Imana izahabyimburira amaguru y'abafite amaguru yabyimbye. Mbese mu yandi magambo, iki cyo nicyo mu mwuka, abacyumvise baracyumvise. Abantu bafite amaguru yabyimbye, Imana izayabyimburiramo aha hantu. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo rero uru nguru ni urusengero rw'Imana. Imana yararebye iravuga ngo kuri YouTube ngo mpafite abakozi banjye benshi, ngo mpafite cano nyinshi, kuko ibi ngibi kikaba kitagukiza kanseri, ikintu kikaba kitagukiza umutima. Ni ukuvuga ngo ahubwo icyagukiza nicyo nshaka kukubwira, icyakugirira umumaro nicyo nshaka kukubwira, icyakuzamura kikagukura mu bihe bigoye kikagushyira mu bihe bishimishije nicyo nshaka kukubwira, icyatuma abana bawe bazasigarana umurage mwiza. None nijoro nararibonye, ahubwo njyewe nimuhitemo iyi nzira. Iyo tugiyeyo tujyayo mwiyerekwa, tujyayo twasenze. Rero iyo wagiye wasenze ubuze amakuru, iyo uje niyo makuru tuza tukababwira ngo iwacu harahari. Ariko nta muntu wapfuye atizeye, nta muntu wapfuye adakijijwe, nta muntu wapfuye adasenga, nta muntu wapfuye mbese atarakoze imirimo myiza ngo azavuge ngo nari narakoze imirimo mibi hanyuma ndapfa njye kuzimu, ngo none rero ngo igihe kirageze. Yego, amahoro y'Imana nabane nawe, kugirirwa neza n'Imana ni kukubeho, kandi imbaraga z'Imana nizikomeho. Wowe dukunda kubana mu bihe byiza byo gusenga, dukunda kubana mu ijambo ry'Imana, dukunda kubana mu mpuguro, kandi dukunda kubana mu nyigisho. Imana nikugirire neza, kandi Imana niguha umugisha, Imana nikwagure, Imana niguhe ibyo utari kubona wari ukeneye muri iyi minsi. Ushobora kuba utameze neza mu buzima, wumva ubuzima rwose butari kugenda neza, buri kwanga, ariko ndakwifuriza gukomera kandi ndakwifuriza kugubwa neza. Amazina yanjye nitwa Muhire. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza. Tumaze iminsi tuganira ku ijambo ry'Imana. Hari byinshi turi kubona biri kuza, ubyumvise ari nk'ubwa mbere abyumvise akabyumva akagira ngo ninzaduka, akagira ngo ni ibintu bihurudutse biramanuka byikubita hasi. Ariko twakunze kwegera Imana, hari byinshi tuzi, hari ibyo yagiye itwereka, hari ibyo yatubwiye bizaba, ikatubwira iti ibi ngibi nimubona bije ntimuzakuke umutima, ntimuzagire impungenge. Nicyo cyadushimishije mu gusenga, kandi nicyo gituma twishima, kuko tumenya ibihe bizaza, tukamenya uko bizaza bimeze, hanyuma tukamenya n'uko tugomba kwitwara. Iyo bije twebwe tuba dufite uko tugomba kwitwara, kubera ko bimwe na bimwe tuba twarabibonye cyangwa se tuba twarabibwiwe. Imana dusenga rero yo iravuga, ntago ihisha, intore ziyitakira ku manywa ndetse na nijoro. Niyo mpamvu nakubwira ngo ushobora kuba urwaye aka kanya, ushobora kuba ufite ikibazo runaka, nyabuneka komera, wikuka umutima. Imana yacu ntaho yagiye, Imana dusenga iracyahari. Niba ubona bigucanze umaze kubona ko bikomeye, humura, Imana iracyahari, ishobora kukugirira neza, ishobora kuguhembura. Kandi birashoboka ko wanataha. Burya mu buzima habaho kubaho no gupfa, ariko uramenye ntuzapfe nk'umuntu utarakebwe, ntuzapfe nk'umupagani. Oye, egera abakozi b'Imana bagusengere, egera abantu baguhugure. Niba ufite n'ibyaha wihane, uce bugufiya, uvuge ngo nakoze ibyaha ariko nciye bugufiya, hanyuma uzabone ubugingo. Kandi ndi gutegura ibiganiro biri imbere, nzababwira uburyo ubwami bw'Imana bwubatse, nzanababwira ukuntu ijuru rihari. Hari abantu bazi ko ijuru ritariho, ariko nzababwira ukuntu ijuru rihari, mbabwire
no gukomera kw'ijuru, hanyuma dukomeze dukumburanye iby'uru rugendo. Muri iyi minsi hateye inyigisho zitari kudukumbuza iby'iwacu, kandi ndagira ngo nkubwire ngo wowe ufite amatsiko, wowe wumva wamenya, wowe wumva ushaka, wowe wumva wamera, wowe wumva wazazamuka, ni ukuri ndagira ngo nkubwire ngo hari inyigisho z'iwacu, hari inyigisho z'iwacu. Iwacu ntabwo ari inaha ngaha, iwacu saha, iwacu si hano, ahangaha naho twatijwe, naho tugendagenda, naho dutembera, ariko hari inyigisho z'iwacu. Hari ibiryo by'iwacu, hari amazi meza y'iwacu, hari umuriro twota w'iwacu. Ubu ibi bintu byose mubona hano kuri iyi si n'iwacu birahari, ariko iby'iwacu ni original, ibiri hano ni pirate. Hano dufite pirate. Ntuvuge ngo hano ngo urebye ngo njya ngendera ngo mu kamodoka ngo reka da, ibi ni ibya pirate bya hano. Twebwe hari ibyo dufite by'iwacu. Ubu se wagize ngo ibingibi turya, ibi turira ahangaha, ibingibi ni ibyo turya, wamara kubirya ukajya hariya hirya hahandi hari ubwiherero, uko wakabishyizemo ukongera ukabikuramo ugakomeza ukimerera gutyo. Ariko hari iby'iwacu. Muririmbyi wa 50 ntago mumuzi. Muririmbyi wa 50 yaravuze ngo nimuze mwenyine twihererane, aravuga ngo munsanga ahantu hatari abantu, aravuga ngo dore imiruho. Ayiwe ko numva afashijwe hakiri kare, ngo dore imiruho irabarembeje, ngo dore n'urusaku rurabaruhije. Arakomeza ku bitero byo hepfo, aravuga ngo murajye mumbwira ibyo mwibwira, aravuga ngo ibyo mukora n'ibyo muvuga, ngo mu miruho yanyu munaniwe iyo ngiyo iyo ngo bimenywa n'uzi imigambi yanyu. Arangije aravuga ngo inzira iraruhije nimwitange. Haleluya. Ngo mutazananirwa mukigenda rata, bya bindi nababwiraga by'iwacu. Aravuga ngo ni murya umutsima utera imbaraga. Arangije aravuga ngo muriye wonyine ntago byaba bihagije, ahubwo ni murenzeho n'amazi y'ubugingo. Uzi ko nubwo nasubikira ahangaha, ndatekereza ko icyo wakagombye kumva ubu ngubu uracyumvise. Ariko reka dukomeze twumva ijambo ry'Imana. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Nyabuneka, ese wagize ngo ibyo wariye byaraguhagije? Amazi wanyweye, ubushera wanyweye, ikigage wanyweye, urwagwa wanyweye, mubimba wanyweye, mukubita umwice wanyweye, suruduwire wanyweye, ibyeri na mitsingi n'ibindi bintagazi byose mwagiye, wagize ngo byarabahagije se? None se wagize ngo umuceri wariye waraguhagije? Ifiriti wariye yaraguhagije? Amakaroni se wariye yaraguhagije? Mayoneze wariye se yaraguhagije? Ariko aravuga ngo noneho kandi ibyo wariye byose nta na kimwe cyaguteye imbaraga. Uyu munsi wa none ugenda usinzira, iyo wikubise hasi kubyuka bagomba kuza kukwegura, ahubwo byarakubyimbishije no kugenda birakunanira kubera ko nta mumaro bifite. Ariko uyu muririmbyi umva uko yavuze ijambo rikomeye. Aravuga ngo nyabuneka ni murya umutsima, haleluya, utera imbaraga. Aravuga ngo nimunywe ku mazi y'ubugingo, icyo gihe numara kurya uwo mutsima ukanywa n'amazi. Mbabwira ikintu gikomeye. Umunsi umwe umuntu bita Eliya, cyangwa se umukozi w'Imana cyangwa umugaragu w'Imana cyangwa umuhanuzi, umwite uko ushaka, ariko Eliya ngo yari umugabo waturukaga Itishubi hirya iyo ngiyo, yari yaraturutse mu rukiga aza muri Isiraheli kwipagasiriza, ariko aza gupagasa tumwe n'Imana iramubwira ngo genda umpagaseho. Ubundi hari ukuntu hano ku isi dupagasa, tugapagasa tuzana tujyana ahantu hirya no hino, ariko Eliya Imana yaramubwiye ngo genda umpagaseho. Mu yandi magambo unkorere. Nimba ivuga gutya nibwo mu byumba. Genda unkorere, genda ujye muri Isiraheli unkorere, genda ujye muri Isiraheli noneho njyewe unkorere, nzajya nkubwira ibyo unkorera.
ngo hanyuma hageze ahakora ibintu byinshi bitandukanye. Turacyari mu kurya ibiryo bifite turacyari ku ntego ivuga ngo ni iki umuntu yarya kikamugirira umumaro, ni uwuhe mutsima umuntu yarya ukamugirira umumaro. Ngo hanyuma igihe kiza kugera, izi nyigisho zo ni nyinshi, tuzaziganira ni ukugira ngo nyine dutangire twinjire neza, dutangire twinjira tuganira ijambo ry'Imana, ariko mumenye n'intego dufite. Nababwiye ngo hano ntabwo ari iwacu, ndimo ndagira ngo mbakumbuze iby'iwacu, hanyuma aho ngaho niho dusiganirwa, niho imyambaro yacu myiza iri gutunganirizwa. Iyi twambaye hano ku isi, iyi ngiyi igirananuka, ariko iya hariya ntabwo inuka. Ngo hanyuma uyu mugabo rero, ngo umunsi umwe aza gukora urugendo, yitandukanya n'umugaragu we, ngo agenda urugendo rurerure cyane. Mbibutse ko umugaragu we yitwaga Elisa, ariko aza kumusiga, amusigaho gatoya, ngo aragenda akora urugendo rurerure, ngo ariko ageze ahantu araryama arasinzira. Amaze gukora akazi gakomeye, amaze kwica abahanuzi ba Bayali n'abashera, ariko ngo umugore amutera ubwoba, ajya mu giti cy'umurete mu munsi yiryamiramo. Ngo hanyuma ngo marayika w'Imana, umva ijambo we, ngo marayika w'Imana ngo aruruka araza aramukomanga, aramubwira ati Eliya we, byuka urye kandi unywe. Yamuhaye kuri ya mazi nababwiraga, amukubitira no kuri wa mutsima ngo wari wokeje ahantu mu rutare. Ngo amaze kuwurya, Eliya ngo agenda urugendo rw'iminsi 40 n'amajoro 40, atarya atanywa. Inda y'ibyo bintu yaririye aho, ayigendesha amajoro 40 n'iminsi 40. Ariko wowe uyu umaze iminsi umwe utariye, uba wumva wapfa. Umunsi umwe wonyine umaze utariye, uba wumva wapfa. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo impamvu ubumara ukumva wapfa, ntabwo ibyo urya ari bifite umumaro. Ibyo urya ntabwo ari birimo intungamubiri z'igihe kizaza, ahubwo ibyo urya ni byo kugira ngo udapfa uyu munsi, ariko nureba nabi uzapfira burundu. Ariko uramenye, ntupfe, nyabuneka ntupfe. Imana ishimwe kandi Imana ibagirire neza. Haleluya. Rero twari turimo tuganira mbabwira ngo Imana yacu ni urukundo, kandi Imana yacu igira neza bugacya bukira. Hanyuma ndagira ngo mbabwire ngo tugiye kwinjira mu gihe gikomeye, kandi tugiye kwinjira mu gihe kigoye, ariko abakizi yewe ni igihe cyo gutabarwa n'Imana. Haleluya. Ni igihe cyo gusubizwa n'Imana, ni igihe cyo kurya tugahaga, ni igihe cyo kunezerwa, ni igihe cyo gusenga tukumvirwa, ni igihe cyo guhamagara Imana nta rusaku, ni igihe cyo guhamagara Imana nta nduru, ni igihe cyo guhamagara Imana nta kavuyo. Ni cya gihe Imana yavuze ngo nimuze mwenyine twihererane. Ayiwe, ngo musanga ahantu hatari abantu, aravuga ngo dore imiruho irabarembeje, ngo kandi n'urusaku rurabaruhishe. Imana ishimwe. Ako ngako karagaciyeho, turimo turaganira ijambo ry'Imana. Narindi kukubwira ngo Imana ikugirire neza, narindi kukubwira ngo Imana iguhembure, narindi kukubwira ngo ubaye ufite ikibazo Imana ikigusubize, kandi narindi kukubwira ngo ngiye kujya mbazanira ibyo kurya by'iwacu, ntago nzongera kubazanira ibya hano mu isi. Ibyaha ngaha mwarabiriye, ubu ngubu hari abantu bafite imyaka nk'iyo mfite batangiye babirya, bagejeje n'uyu munsi bakibirya batarahaga. Hari abantu banduta bavutse babirya, basanga na base barabiriye, barinda bapfa batahaze. Hari abandi banduta cyane bari muri za 70 na za 70 ingahe, barabiriye na n'uyu munsi baracyafite iminkanyari mu maso, ntibigeze bahaga. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo reka nkuzanire ibyo kurya by'iwacu. Nubirya icyumweru kimwe uzasanga umeze neza. Haleluya. Nubirya icyumweru kimwe uzasanga ubyibushye, nubirya icyumweru kimwe uzasanga ufite umunezero, kandi nubirya icyumweru kimwe uzasanga n'abantu bajyaga bakurenganya bakwanga bazagukunda kuko uzaba uri mwiza. Ibi bintu si byiza, ibi bintu hari icyo bitwaye. Ibi bintu umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo ni byiza, ngo ni iby'igikundiro, ngo kandi ngo ni iby'igiciro. Noneho aravuga ngo bimeze nk'amavuta, haleluya, y'igiciro cyinshi, ngo basutse mu mutwe wa Aroni, ngo akamanuka agatembera mu bwanwa, ngo akamanuka ku misozo y'imyenda, ahantu hose akagenda hamanuka, akagenda hakwira. Mbese mu yandi magambo akagenda yumva umunezero, akagenda yumva ibyishimo, akagenda byibuha, akagenda cya mu maso, akagenda anezerwa, akagenda yumva
ari umuntu udasanzwe muri we, kubera ko kukuramya nk'uko bikwiye. Haleluya, ningerayo nzakuramya, maze kwambara undi mubiri, sinashobora kuvuga iby'urukundo rwawe, ngo ndi no muri iyi si y'ahangaha yuzuye umwijima, sinashobora kuvuga iby'uwo wankoreye Yesu we, ndi hano muri iyi si yuzuye inzangano, ariko ningerayo nzakuramya, maze kwambara undi mubiri. Munyihanganire ntabwo nzi kuririmba, ariko nabyo bizaza. Ushobora kumvira ijwi ukavuga uti ntabwo waririmbye neza, ariko ibyo nashatse kuvuga wabyumvise. Mu kiganiro twaganiriye ubushize, cyangwa se mu cyigisho twaganiriye ijambo ry'Imana, hari umuntu wambajije kuri iki kintu kiri gukorwa muri iyi minsi cyo gufunga isengero. Nari navuze ibintu bijyanye no gufunga isengero, mvuga uburyo ki urusengero bashobora kurufunga bitewe n'impamvu hari ibyo rutujuje. Hanyuma mu byo navuzemo ikintu cyitwa sound proof. Hari umuntu wambajije ngo sound proof ni iki, kubera ko ntago yaciye mu gikari kuri WhatsApp. Ngira ngo mbabwire ngo inomero zanjye ziba ziri kuri screen imbere, ariko no kuri WhatsApp ndazikoresha. Nyabuneka nuzajya ugira ikibazo ushaka kumbaza, ujye uca kuri WhatsApp mu gikari, hanyuma umbaze, nta kibazo, tuzajya tuvugana. Niyo wampamagara nakwitaba, nagusubiza, nta kibazo. Ariko byabaye ngombwa ko ngusubiza kubera ko ushobora kuba koko utabizi, ariko ni bino bintu by'ibyuma cyangwa se by'uburyo bw'ibintu bifata amajwi bikabuza amajwi gusohoka. Waba uri nko mu nzu ukaba utavuga ngo usakurize abaturanyi bawe. Urabona muri izi sengero za hano iwacu i Kigali tuba dutuye mu ngo, urusengero ruba ruri mu ngo, bivuze ngo mu gihe wowe uri gusenga uri kwinezeza, hari undi muntu ukeneye kuruhuka, waraye ijoro cyangwa se wiriwe amanywa, akeneye kuruhuka ari we mu rugo. Rero ntago akeneye kumusakuriza, ahubwo wowe ubutegetsi burakubwira ngo urusengero rwawe rufatishe ya majwi, usenge ntawe ukubuza, ariko ya majwi ye gusohoka. Mbese mu yandi magambo, we kubangamira undi muntu. Ni ukuvuga ngo wikwirebaho wenyine, wireba inyungu zawe wenyine, ahubwo menya ko inyuma yawe hari n'undi nawe ukeneye kugira ngo ibyiwe cyangwa se gahunda ze zigende neza. Rero biravuze ngo ayo majwi ntagasohoka, nicyo bishatse kuvuga. Ngira ngo ndabisobanuye, ariko hari n'undi ufite ubusobanuro burenze ubu ngubu, yazatwandikira akatubwira, tugafasha abanyarwanda. Nta kintu bitwaye, mureke dufashanye, duhugurane, tugirane inama. Nyabuneka tuberane, tubane amahoro, nta kintu bidutwaye. Wikwigira umuhatari, wizinga umunya ngo wumve urahagije rwose, uri umuntu ugaye. Oya, umuntu ni umuntu. Ubushize narababwiye, ndababwira ngo nta muntu n'umwe ubaho ukomeye ubaho, nta muntu w'ikirenga ubaho. Nabahaye urugero mu modoka, ndababwira ngo umuntu dushobora kuba turi kumwe mu modoka imwe turi kugendana, ariko mu by'ukuri nubwo twari mu modoka tugendana, we wareba ukabona urarenze, wareba ukabona uri umunyacyubahiro, wareba ukabona ibiciro byawe biri hejuru, mbese wandeba ukabona ntacyo mvuze imbere yawe. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo nubwo ibyo byose uri kubimbonaho ukabona ndi umuntu wa nta kigenda, iyi modoka niramuka ikoze impanuka, ntago iri buze kureba cya cyubahiro ufite, ntago iri buze kureba kwa gukomera kwawe, ntago iri buze kureba bwa budahangarwa, niba ari akagurira gatwara, niba ari umutwe irawukuraho, niba ari amaraso irayakuvusha. Mbese mu yandi magambo ni ukuvuga ngo dushobora gupfa rumwe cyangwa ugapfa nkasigara, nta gukomera guhari rero, ahubwo twese turi bamwe. Sinzi umuntu duherutse kuganira arambwira ati rega buriya iyo ugiye kureba ukitegereza usanga abantu twese turi bamwe, kubera ko n'ikimenyimenyi nta muntu n'umwe numvise bagiye gushyingura ngo bamushyingure hejuru cyangwa se bamushyingure mu kirere. Buri muntu wese bamumanukana bamujyane pfiriya, kandi bya bintu byose yaruhiye, bya bintu yari afite by'umumaro, bya bintu yabonagaho by'agaciro muri we, nta kintu na kimwe bamuhana. Uzi ko n'igipesi kiri ku mwenda bagikuraho? Ubundi turarwana n'iki?
turarwana n'iki? Turaruhira iki? Niba ufite ibyo kurya byuzuye inzu, wakwihereye n'abandi bakirira ko byose ari hahandi. Sinzi uwo twajyaga tugana akavuga ati ni hahandi hamutoka mbare. Ni ukuri pe, ni hahandi hamutoka mbare. N'ubundi nuko bimeze, nta kundi. Ariko twari turi ku muririmbyi ameze nk'uwaririmbye nk'ikorasi avuga ngo ndi hano mu isi ntago nashobora kuguhimbaza, ntago nashobora kukuvuga rwose nk'uko bikwiriye, ariko ngo ningerayo nzaririmba cyangwa nzakuvuga nk'uko bikwiriye. Rero Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza. Hari abantu dukunda ijambo ry'Imana we, ijambo ry'Imana ni ingenzi kandi ijambo ry'Imana ni inkomezi. Ese ubu ngubu simaze kuganira namwe ibisa nk'ibihagije ra? Tumaze kuganira, sinabibwiye, sitwafunguye tukababwira byinshi. Ijambo ry'Imana turamutse turyinjiyemo ndumva nta kibazo. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Tujye kureba ijambo ry'Imana hano muri Zaburi 61. Turasoma amagambo make cyane. 61 igice cyaho ni 61 umurongo waho wa 4. Havuze ngo iki? Haravuze ngo kuko wambereye ubuhungiro n'igihome kirekire kinkingira umwanzi. Uryibazeho iri jambo uryumve neza. Reka nongere ndisubiremo ngo kuko wambereye ubuhungiro n'igihome kirekire kinkingira umwanzi, nzaguma mu ihema ryawe iteka, nzahungira mu bwihisho bwo mu mababa yawe. Yewe ijambo we, awi, kuko wambereye ubuhungiro n'igihome kirekire kinkingira umwanzi, nzaguma mu ihema ryawe iteka, nzahungira mu bwihisho bwo mu mababa yawe. Uyu munsi mfite amayerekwa menshi turi buganire, mfite ubutumwa bwiza kandi bwinshi turi buganire, ariko hari n'ikintu kiriho gikomeye, cyadutse, gihambaye, giteye ubwoba, gihangayikishije. Ushobora kuba utarakimenya. Ni icyorezo cyaje. Ni icyorezo cyaje kiri gufata abantu bagahita batutumba ku kanya, bagahita batutumba, umuntu agahita tutumba. Ariko nababwiye ngo twebwe ntago ibi biri kudutungura. Ibi ntago biri kudutungura, ibi ngibi ntago bije nk'inzaduka kuri twebwe. Ni ibintu tuzi, ni ibintu twari twiteze ko bizaza, kuko Imana yari yarabitubwiye. Ahubwo hamwe no gusenga byaratinze, kandi ntimugire ubwoba, kuko nanone hamwe no gusenga ntago imbaraga byazanye aribyo bizatugeraho, ahubwo hamwe no gusenga byacitse intege. Iyo biza kuzana imbaraga nk'ibyo byari byahagurukanye, uyu munsi wa none ahari twari gusubira muri guma mu rugo, twajyaga muri guma mu rugo. Ariko hamwe no gusenga, kandi ndagira ngo mbabwire ngo muntu usenga, ntutekereze ko kuba uri gusenga wenyine hari n'abandi barimo barasenga. Kandi nanone ntutekereze ko kuba uri gusenga wenyine isengesho ryawe ritagera kure. Buri isengesho usenga rigera ahategurirwa ibyorezo mu badayimoni, rigera ahategurirwa ibyorezo kwa Satani. Hanyuma Satani yazamura uyu mwuka cyangwa yazamura iki kigeragezo, kwa gusenga kwawe kukagica intege. Buriya umuntu yabigereranya nk'uko umuntu yagutera ibuye, ariko noneho yagutera ibuye imbere mu gihe ryabuye ritarakugeraho, ukaritera nk'ikintu cy'igitambaro, noneho rikaza rigaca muri cya gitambaro rikakwikubitaho, ariko ryagabanyije ubukana. Mbese mu yandi magambo, niba ryari ryaje risongoye rikajya muri cya gitambaro, iyo rikuguyeho mu gihe ryagombaga kukujomba ntago riba rikikujombye, kubera yuko cya gitambaro kiraza kikaripfuka. Rero ibi ngibi nabyo niko byaje bimeze.
uyu munsi wa none impamvu kiri kubona uri kujya mu kazi bikemera ni uko cyagabanyije umuvuduko. Impamvu uri kugenda ukajya aho ugiye ukagaruka ugasanga n'abo mu rugo muhuriye mu rugo nta kibazo kirahaba, ni uko Imana yagabanyije umuvuduko. Ubundi icyo cyari cyaje kije gukuraho, kizi ko kizafata niba ari iminwa kikayikuraho, niba ari amaso kikayanogoramo, mbese mu yandi magambo umuntu agasigara amaso ahita avamo cyangwa se akajojoba. Iyo turi kubibona nko mwiyerekwa ubona ari ibintu biteye ubwoba, ubona ari ibintu bikomeye, ariko Imana ikatubwira ngo nimusenge. Witeguye gusenga? Witeguye kubana n'Imana? Witeguye kuba mu Mana? Ese wumvise ijambo ry'Imana? Imana ishimwe. Rero ndagira ngo nkubwire ngo witinya, wicika intege. Ese ufite uwuhe mugambi? Guma mu rugo yaradusize rwose, twimereye neza, nta n'ikibazo dufite, turatuje, ariko hari byinshi. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo mwishaka kubona ikintu ari uko kibagezeho, mwishaka kwinjira mu bihari uko bigoye bibagezeho, mwishaka gusenga kuko mubonye bije. Oya, nimuze dusenge kare, duhore dusenga, kuko ibihari byo ni byinshi. Ibihari ni byinshi. Nababwiye ngo mfite byinshi cyane byo kubabwira, kandi narababwiye ngo mfite ibyegeranyo byo nagiye mbabwira, nzabyegeranya nkabishyira hamwe, narangiza nkabibabwira, tukinjira mu kindi gice cy'ubuhanuzi. Iyi cano narababwiye ngo Imana yo mu ijuru yaranyisangiye, irambwira iti iyi ngiyi nta rindi zina na rimwe ushobora kuyita, naguhitiyemo izina ryitwa Kingura Umutima. Niyo mpamvu sinshobora kuzongera kubabwira ibintu bya hano mu isi. Ntago nzongera kubabwira ngo ibiryo ngo nibiza ngo muzabiri ngo nimurye ngo Imana ngwize. Oya, ibyo bintu ntago nzongera kubibabwira, kuko ibyo bintu naje gusanga abantu benshi barabifite, ariko imibiri yabo irajojoba ibyorezo. Imibiri yabo iri kujojoba ibyorezo. Buriya niba ikintu kikaba kitagukiza kanseri, ikintu kikaba kitagukiza umutima, ni ukuvuga ngo ahubwo icyagukiza nicyo nshaka kukubwira, icyakugirira umumaro nicyo nshaka kukubwira, icyakuzamura kikagukura mu bihe bigoye kikagushyira mu bihe bishimishije nicyo nshaka kukubwira, icyatuma abana bawe bazasigarana umurage mwiza. Imana ishimwe, icyo kintu nicyo nshaka kukubwira. Kuko nindamuka nkubwiye ngo ibiryo biraje, ugiye kurya uhage, ugiye kubona amafaranga, ubyibuhe umere neza, ibyo bintu ndabyemera pe 100%. Ariko nyuma yo kubona amafaranga uzajya he? Nyuma yo kurya ibyo biryo byawe byiza kandi byinshi uzajya he? Ko hari ahandi dufite hitwa iwacu. Hari ijambo nakunze ry'umuntu waganiriye n'undi. Umuntu yaganiriye n'undi aramubwira tumva nkubwire, numva bavuga ngo ijuru rirahari, ariko nta muntu wigeze ajya mu ijuru ngo agaruke atubwire ko rihari. Nta n'umuntu wigeze apfa ngo atubwire yuko yapfuye hanyuma akazuka akaza akatubwira ati ikuzimu narahabonye, n'urupfu rwabyo nararubonye, none n'ijuru nararibonye, ahubwo njyewe nimuhitemo iyi nzira. Iyo tugiyeyo tujyayo mwiyerekwa, tujyayo twasenze. Rero iyo wagiye wasenze ubuza amakuru, iyo uje niyo makuru tuza tukababwira ngo iwacu harahari. Ariko nta muntu wapfuye atizeye, nta muntu wapfuye adakijijwe, nta muntu wapfuye adasenga, nta muntu wapfuye mbese atarakoze imirimo myiza ngo azavuge ngo nari narakoze imirimo mibi hanyuma ndapfa ngikuzimu, ngo none rero ngo igihe kirageze ngo ndagarutse ngo ndababwiye ngo koko ngo mu ijuru ngo harahari. Oya, ahubwo abantu baganiriye ari babiri baravugana bati rero reka tugire intego ndetse tubwire n'abandi bashaka gufatanya natwe, kubera yuko twamaze kumenya neza ko ikuzimu hashobora kuba hahari, koko harahari, kandi twamaze kumenya neza ko n'ijuru rihari, koko rirahari. None icyo bisaba kugira ngo abantu bazajye mu ijuru cyangwa se bazabona ubugingo, reka mvuge ubugingo, icyo bisaba kugira ngo abantu bazabona ubugingo ni ugukora imirimo myiza. Icyo bisaba kugira ngo umuntu atazabona ubugingo ni ugukora nabi. None nidukora neza ko nta kintu bizadutwara, ko nta gihombo tuzagira, ko nta gihombo tuzaba dufitemo, mwaretse tugakora neza. Twazasanga rihari
bigahuza n'uko twebwe twakoze neza tukarijyamo rwose nta kibazo dufite, ariko twazasanga ridahari n'ubundi gukora neza ntacyo byishe, nta n'uwo byangije, nta n'uwo byagiriye, mbese nta n'uwabikoze ngo bimutere ubwangati. Gukora neza nta kintu nta wabikoze ngo bimugwe nabi, ahubwo mureke dukore neza, nidusanga rihari rizaba ari inyungu. Imana ishimwe. Iki ni igitekerezo cyiza cyane, nakubwira ngo nawe iki gitekerezo uramutse ukigize byaba ari byiza. Wa mugani ribaye rihari hanyuma ugakora nabi, bikazaba ngombwa yuko bakubaza impamvu wakoze nabi, waba udahombye? Ariko niba rihari, kora neza, hanyuma igihe nikigera, wowe icyo gihe uzagenda wisanzuye, uzagenda nta kibazo ufite, uzagenda nta mpungenge ufite. Rero ndagira ngo nkubwire ngo isubireho, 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 isubireho. Iwacu ntago ari ukugendagenda, ntago ari ugupfa kujandajanda, ntago ari ugupfa kwitwara uko wiboneye, ntago ari mu isoko rya Nyagasambu. Niho numvise umuntu bamubwira ngo ni Nyagasambu rirarema abantu. Umuntu bamubwira bati ni Nyagasambu rirarema. Ibyo ngibyo ntago bihari. Mu ijuru ntago ari mu isoko rya Nyagasambu. Iki kintu mukimenye. Ntago ari mu isoko ry'ahantu runaka. Oya, ahubwo mu ijuru ubwami bw'Imana. Haleluya, buratwaranirwa ngo kandi intwarane zibugisha mu imbaraga. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Rero narindi kukubwira kuri iri jambo, narindi kukubwira kuri iri jambo ngo kuko wambereye ubuhungiro n'igihome kirekire kinkingira umwanzi. Wambereye ubuhungiro, Uwiteka we wambereye ubuhungiro. Ndamutse mvuze ngo wambereye ubuhungiro, korona yaje, covid yaje, rwose ntago naba mbeshyi. Ndamutse mvuze ngo wambereye ubuhungiro igihe bari bansohoye mu nzu nta hantu ufite ho kujya, ntago naba mbeshyi. Ndamutse mvuze ngo wambereye ubuhungiro igihe nabonaga iby'iwanjye byacitse, ntago naba mbeshyi. Ariko kandi uzambere uzambere n'ubuhungiro muri cya gihe cyo kugotwa. Imana ishimwe. Uzambere ubuhungiro muri cya gihe cyo kugira gute? Muri cya gihe cyo kugotwa. Umwanditsi yaranditse la sisi kebe mini tute inipaya sisi. Umwanditsi yaranditse aravuga ngo, avuga amagambo akomeye. Yego, iri jambo ni ijambo rikomeye. Hanyuma gatanu hakavuga ngo nzaguma mu ihema ryawe iteka, nzahungira mu bwihisho bwo mu mababa yawe. Imana ishimwe. Nzaguma mu ihema yawe iteka. Mbese mu yandi magambo, nzaguma imbere yawe. Ngira ngo mbabwire ngo ndi kubabwira ko gahunda yanjye ni ukubigisha iby'ubwami. Abakunda ibyo mu isi, abakunda ibijumba n'ibishyimbo n'ibirayi n'imboga, harimo n'ikindi n'ikira, n'imyumbati n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo, mumbabarire ibyo bintu ntabwo nzabibabwira, kuko nabibabwiye igihe kirekire kandi nabonye nta kintu byabamariye. Nababwiye ko ibiryo bije, ndababwira ngo imboga ziraje, ndababwira ngo mugiye kurya ifiriti, ariko narabibonye mumaze kuyirya mwaratangiye mwanga abo muvukana, mwaratangiye mwangana n'imiryango, mwaratangiye mwangana n'abaturanyi, mwaratangiye mutangira gutongana, mutangira gupfa imbibi, bamwe batangira kurogana. Kubera iki?
kubera ko ibyo ngibyo narabibabwiye kuko biraza. Rero kuko nabonye mbibabwira bikaza, reka mbabwire n'iby'ubwami bw'Imana, hanyuma nimubyinjiramo nabyo bikabanezeza, ubwami bw'Imana bugatura muri mwebwe, insengero z'umwuka insengero z'umwuka wera, hanyuma zikababamo, mukagenda mwumva munezerewe, muzagira amahoro menshi. Imana ishimwe. Reka ibi ngibi mba ari byo mbabwira. Niyo mpamvu Imana yambwiye ngo genda ubwire abantu bakingura imitima. Iri ni ijambo ry'Imana. Mu minsi iri imbere nta nubwo nzaba nkivuga ngo nicano, nzayita urusengero. Nzayita urusengero rwose, kugira ngo abantu bavuge bati tugiye mu rusengero rwo gukingura imitima, tugiye mu rusengero dufungura imitima, twumva ijambo ry'Imana. Mbese mu yandi magambo, nuramuka ufunguye telefoni yawe ukinjiramo ukavuga uti ngiye kwinjira ijambo ry'Imana, uha icyubahiro Imana, uce bugufi uvuge ngo ninjiye mu rusengero, ninjiye mu nzu yawe Mana, nkinguye umutima, ngiye kumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Nkinguye umutima, ngiye kumva iby'ubwami bw'Imana. Nkinguye umutima, ngiye kumva icyo Imana ishakaho. Nkinguye umutima, ngiye gusenga ahari Imana yankiza iyi kanseri. Ntushidikanye, kubera ko ahangaha Imana izahakiriza na kanseri. Yesu ushimwe kandi uhabwe, Imana izahakiriza na kanseri. Kandi mba ndi kubyumva mu mwuka. Haleluya. Imana izahakiriza na kanseri. Kandi Imana izahahagarikira imbaraga z'abadayimoni. Mba ndi kubyumva mu mwuka, mba ndi kubyumva. Kandi Imana izahabyimburira amaguru y'abafite amaguru yabyimbye. Mbese mu yandi magambo, iki cyo nicyo mu mwuka, abacyumvise baracyumvise. Abantu bafite amaguru yabyimbye, Imana izayabyimburiramo aha hantu. Imana ishimwe. Kandi Imana ihabwa icyubahiro. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo rero uru nguru ni urusengero rw'Imana. Imana yararebye iravuga ngo kuri YouTube ngo mpafite abakozi banjye benshi, ngo mpafite cano nyinshi, kuko ibi ngibi byose mubona ni ibyayo, ni ibyayo. Ishatse nubwo uri gukora amafuti ikakwihorera, ishatse yaza igashyiramo urufunguzo rumwe, wazajya ubikora bikanga. Ariko kubera ko ivuga iti reka mbe ndetse abantu bahitemo ibyiza, bahitemo n'ibibi byo bashaka bari byo bakora, niyo mpamvu yakuretse. Ntuze kugira ngo ni ubutware ufite, ntuze kugira ngo ni n'ububasha ufite, ahubwo nuko yabaye ivuze ngo reka nishyirireho aho nzajya nkorera nk'uko mbishaka. Haleluya. Nanjye ndashaka kugira ngo Imana ikore nk'uko ishaka. Kuyemerera ni ngombwa, kuyemerera ni imbere. Nta kintu na kimwe Imana izantegeka ngo ne kugikora, kuko Imana nabonye ari we mukozi w'umuhanga. Imana ishimwe. Nabonye Imana ari we mugabo nyamugabo ugusezeranya, akakubwira ngo mwana wanjye ndagusezeranije, kandi gasohoza. Abantu benshi batwemereye ibintu, hari abatwemereye yewe amafaranga, hari abatwemereye amatungo, abantu batwemereye. Rero Imana ikomeze kudufasha, kandi Imana ikomeze kutugirira neza. Nende kubabwira ko uru nguru Imana izahakiriza abantu benshi, Imana izahembura abantu benshi, Imana izahatangira agakiza. Abantu bazemera bakumva bazarya ibyiza byo mu gihugu pe. Ariko n'abatazemera ibyo ngibyo ntibazabimbaze, Imana iyo izaba ibizi uko bimeze. Turimo turagenda dusatira ku musozo, ariko mureke mbabwire ibintu bigera nko muri 3 by'ingenzi kandi bikomeye. Mu bihe bishize nibwo nagiye kubona, mbona hari ibindi bintu bigiye kwaduka, ariko bimwe birasanzwe. Ariko nubwo ibintu bishobora kuza tukabivuga, wowe kumva ari nk'ibisanzwe, cyangwa se we wabyumva, ushobora kubyumva ukumva hari abantu baba babifata nk'ibisanzwe, ariko hari igihe biba byongerewe imbaraga. Sinzi niba iki kintu nagisobanura mukacyumva. Hari ukuntu yenda tuvuge, hari ukuntu bajya bavuga ngo hariho ngo uburwayi bwa malariya, ariko noneho hakabaho ubwo malariya igira imbaraga igahinduka igikatu. Bivuze ngo ni uburwayi bwikubye,
ni uburwayi bwikubye. Rero ni ibintu bimwe na bimwe bimeze nk'ibyari biriho, ariko noneho bikaba bigiye kwikuba. Bivuze iki? Biravuze ngo nyabuneka mubyeyi, senga, kuko ni we wari usigaye, none birikubye. Ubwo byikubye ari we bishaka. We mugabo senga, kuko byikubye bishaka wowe, ntago byikubye bishaka abo byatwaye. Abo byatwaye byarabajyanye, ahubwo byikubye kugira ngo nawe wari warabinaniye. Birimo birumvikana, ndimo ndabyumva ko biri kumvikana. Ubwo byikubye kuko we wari warabinaniye, kuko we wari waragerageje, kuko we wari warasenze, kuko we wari warashyizemo imbaraga. Ubwo byikubye ni wowe byikubye bigira ngo bitware. Imana ishimwe cyane, ndi kubyumva ko muri kubyumva. Mba ndi kubyumva neza ko mba numva konegisiyo ziri kunyemeza ko muri kubyumva rwose. Ubwo byikubye ni we bishaka. Ni ibihe? Nagiye kubona mbona abagabo bamwe na bamwe batangiye guta ingo zabo, bagiye kwinjira abagore badafite abagabo. Mbona barimo baragenda barungarunga, bacunga urugo rutarimo umugabo, barwinjiramo. Mu yandi magambo, iyo yinjiye mu rugo rurimo umugore, yari asize umugore mu rugo, ubwo usigaye ubwo abatakaye. Ubwo aho yinjiye, ibyo yatangaga iwe abitanga aho yinjiye. Iki kintu ndagira ngo mucyumve. Kandi nawe mugabo udafite mugabo ufite umugore, uramenye. Nawe mugore ufite umugabo, nawe mugore udafite umugabo, aba bantu bombi biri kubabera icyaha. Ntago ndi kubabwira ngo imodoka ziraje, ngo imodoka se niza umugabo akaguta bizakumarira iki? Hari n'ubyumva akavuga ngo azagende koko, ku ruhande rwawe azaba agiye, ariko wibuke ko mufitanye abana bakeneye se. Wibuke ko ufite abana bakeneye kugira ngo umuryango ukomeze wubakwe. Wowe ushobora kuba waramurambiye uvuga ngo nashaka azagende, ariko niba we waramuhaze, abana baramukeneye. Niba waramuhaze, abana bakeneye urukundo rwe, bakeneye kubona papa na mama babana neza, hanyuma umuryango ukubakwa neza. Kandi nawe umugabo washatse umugabo agapfa cyangwa akagusiga akagenda, wikwifuza ko n'aba bandi batabagore babo, wikwifuza ko n'ingo zari zisigaye zisenyuka kubera wowe. Oya, kubera ko niba waragize ikibazo wishaka kugitera n'abandi. Oya, ahubwo senga Imana, uvuge ngo Mana ni wowe wabikoze, ariko mpagukomera, nyihanganisha. Birashoboka ko wasenga Imana ikagushumbusha. Iracyafite abagabo benshi beza, iracyafite abasore benshi, ishobora kuguha uwawe ku giti cyawe. Nturebe ngo urakuze, ngo umeze gute. Oya, senga Imana utuze, hari igihe Imana yazagushumbusha ikaguha uwawe. Ibi bintu hari icyo bitwaye? Ibi bintu hari ikintu bibatwaye? Hari ubwangati burimo? Uramutse ubyumvise ukabigenza nk'uko Imana ibishaka, uzi ukuntu Imana yakugirira neza, uzi ukuntu Imana yakwambika, uzi ukuntu yagukunda. Haleluya. Kandi abakundwa n'Imana nibo bamenywa nayo. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Rero ndagira ngo nkubwire ngo iki nacyo kiri mu bindi byorezo bije. Kubera ko igihe cyanjyanye, ibyorezo byo ibintu byaje biri kwaduka, byo biri kuza, iby'umwuka ari kugenda mbwira ni byinshi. Reka kuri ubu ngubu tube tuvuze kuri iki ngiki. Ni ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeye. Iyo tubireba tuba tubona ari ibintu bikomeye. Nabonaga induru ziri kuvuga, nabonaga ku misozi induru ziri kuvuga, nabonaga abantu bari gukomera, nabonaga abantu bihebye, nabonaga igikuba, nabonaga bikomeye. Ahari shobora kuba ndi kubivuga gutyo ukabona ndi kubivuga umva, ni ikintu gikomeye kandi ni ikintu giteye ubwoba. Ndi kubabwira ko iby'Imana iri kumbwira ari byo nza nkababwira. Yewe mugabo, mugore, musore, nkumi, uwo ufite umugabo, musengere Imana ikomeze ibane namwe. Kandi wowe ufite umugore, musengere Imana ikomeze ibane namwe. Kandi nawe wamubuze, senga Imana iguhe kwiyakira. Bijya bibaho
ko yagushumbusha cyangwa ntigushumbushe. Njye sindi nka ba bandi baza bakababwira ngo ngo izabikora. Oya, ishobora kugushumbusha bitewe n'umuteguro yateguye, bigaterwa n'uruhare wabigizemo. Ishobora no kutagushumbusha. Ibyo birahari, kandi si we waba ubaye uwa mbere. Ibyo rwose birahari, ntabwo ari we wabaye uwa mbere, si nawe wabaye uwa nyuma. Ishobora kugushumbusha, icyo ni kimwe. Ishobora no kutagushumbusha ikakwihorera, bitewe nawe n'uko witwaye ku Mana n'uruhare wabigizemo. Mu gihe rero utegereje kwigushumbusha cyangwa ibyihorera, wikwandavura, wisenya ingo z'abandi. Ndagira ngo nkubwire ngo kugira ngo ujye gusenya ingo z'abandi, wakwifata ugasenga, Imana ikazakugirira neza. Rero banyarwandakazi, bantu bo hanze, tujya tukavuga na ba bandi ngo bavuye mu Rwanda bakajya mu bihugu by'abazungu bitwa ngo ba diaspora. Ngiye bimwe na bimwe simba nanabizi, ariko niba uri n'uwo mu diaspora, wijya gutwara abagabo b'abandi muri iyo ngiyo wagiye, wijya gutwara abagore b'abandi muri iyo ngiyo wagiye. Oya, genda. Niba waravuye mu Rwanda ntawe iguhaye, niba waragezeyo se cyangwa ntiguhe uwaho wawe, funga nyine umere nk'abandi, umese kamwe, kandi mureke no gutingana ni nayo yayo. Ubundi ni gute mwikora mukagenda mukabana muri babiri, mukagenda muri batatu, ubundi mugakorera amabi iyo ngiyo mubamo? Mubireke, nta mumaro bifite, ntacyo bizabamarira, birabangiriza umubiri n'ubugingo, nta kintu bimaze. Nimubireke, mubivemo. Imana ishaka ko abantu bakizwa, mukagera ku musaraba, Imana ikabagirira neza. Mwabonye imbabazi z'Imana, mwabonye kugira neza kw'Imana. Hari icyo mwashatse mukakibura? Ubu ngubu se turamutse dusenze hari ikibazo? Ndababwiye, kandi Imana irabizi neza ko yiteguye kuzakora imirimo n'ibitangaza. Ubwo rero Imana ibagirire neza, kandi Imana ibakomeze. Ntabwo Imana ishaka ko abantu mwandavura. Oya, Imana irashaka kugira ngo ibagirire neza. Kingura umutima, Yesu akwinjiremo. Kingura umutima, Yesu abane nawe. Kingura umutima, Yesu agutabare. Kingura umutima, Yesu agukoreshe. Kingura umutima, nyabuneka. Narindi kubabwira ngo ibyorezo biraje, kandi ibyorezo ni byinshi. Iki ngiki cyo cyadutse rero cyo kirimo kiracimbatura, kirimo kirabata, kirimo kirakeba, ariko ubukana Imana yarabugabanyije. Ayiwe data, nuhabwe icyubahiro rata, nuhabwe icyubahiro kuko wabugabanyije. Nuhabwe icyubahiro. Kandi nimwumve ngo abantu benshi bizabagera mu matwi ko byaje, ariko ntago bizabageraho. Ayiwe Kristo nushimwe, nuhabwe icyubahiro, nusingizwe, niwamamare, niwogezwe, nusingizwe, nukuzwe, kuko uri Imana igira Yesu, kuko uri Imana igira neza, kuko uri Imana isumba byose, kuko uri Imana ibivuga. Nimwumve ngo abantu benshi ngo bazabye. Hari igihe tuba turi muri ibi ngibi n'ibyuma by'abazungu, izo telefoni zadutse zikatuderanja, ariko mujye mwihangana, kandi ni ukuri ndabizi neza ko muri abantu beza, mwumva mukumvira. Imana ibaha umugisha. Mujye mwihangana, nimwumva yasonnye, hari igihe incika igasonera mu kiganiro, ariko mujye mwihangana rwose mubyumve, kuko hari abantu baba badushaka ari benshi, ariko rwose mwihangane. Narindi kubabwira ngo ayiwe numvaga ijwi, numvaga mu mutima, numvaga mu mutima, numva ngo hari abantu benshi bazabyumva, bumve ngo cyaje. Yesu we, urakoze rata, urakoze kuko ukingiye abantu bawe. Urakoze. Abantu benshi ngo harimo abazabyumva, bakabyumvisha amatwi, bakabitegereza ntibabibone, kuko Imana hari ibyo ikoze, hari icyo Imana ikinzeho. Yesu we, ubwami bwawe ntibwamamare.
kingura umutima nawe kingura umutima wemerera Imana. Nuko lala totekeya inipaya sisi lele sisi kebemini tute. Yesu ayiwe mwami Imana ni wamamare. Nawe kingura umutima ntikizakugereho. Kingura umutima uzabyumvisha amatwi, kingura umutima uzabirebesha amaso, kingura umutima Imana izakurinde. Kingura umutima Imana izakurinde ibyorezo bije. Kingura umutima Imana izakurinde icyorezo. Kingura umutima ntikizakugereho. Reka mbasengera Imana, hanyuma niba warakoze icyaha, niba wararengereye, ca bugufi Imana ikugirire neza. Uce bugufi Imana igutabare, uce bugufi Imana ikurengere, uce bugufiya Imana yumve gusenga kwawe, uce bugufiya hanyuma Imana izabane nawe. Mana Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, tarasi sikebe mini tute, uri rudatetereza abakwisunga, uri rwari mu ntambara, uri Imana ivuga bikaba kandi wategeka bigakomera. Bana n'ubwoko bwawe, ugirire neza abantu bawe, ubahembure kandi ubagirire neza, bakingure imitima bumve ijambo ryawe kandi babone kugira neza kwawe. Urakoze, ngwino ubane natwe kandi twirukanye dayimoni muhozi tumutesheje agaciro. Dayimoni muhozi turamuhagaritse kugira ngo imbaraga zawe ziba arizo ziganza ijambo ryawe, kandi ibyo warahiye bizaba ari byo biba, abantu baba ari byo babona. Girira neza abantu bawe, ni mu izina rya Yesu, amen.